Umukobwa Mwiza. Nyina zuba. Kumva uramukunze, wakora iki? Umukobwa gerigera zuba gera urongora. Asa abantu bose wabarongora wowe? Umuntu wese mwiza wamurongora? Gute se? Ujya. Wenyine abantu wese ukoresha intoki. Ujya. Gerigera hasi kurongora kane. Nese ubwo wizeye ko aho ngaho arimo yarongora umuntu? Wabyizeye? Aha nta cyizere ntabwo. Yanjye biza kurongora biza. Bya. Ni ugupyata pyata pyata. Gerigera muze mugarura. Mugarura. Ni umukobwa witwa ko? Mugarura hasi. Gasetse. Kaza vuba. Kaje vuba. Kaze pe. Niho umuntu warongoye aba? Nta mwana se ugira? Nta mwana ugira? Gerigera ufite umwana yawe. Magambo. Oya, none se ubwo umuntu uzi kurongora waze no kubyara? None se nta mwana wigeze ubyara n'umwe? Habe n'umwe? We amenyo se yagiye? Kuka a. Ewe. None se baguha inzoga? Bagukubita barongoye abagore. Oya, kuko jinya. Waragu. Nicyo apfa kurda utelifanamo utelifanamo. Siko riri kujegera. Ayo we. Komera hasa. None ubwo usuriye inyama byagenda gute? Uriye inyama? Ifiriti. Ifiriti yonyine niyo urya? Hano wabaye iki? Wabaye iki? Ninde? Nonaga nikezo. Urukezo. Nyina nona. Kwambaye amakote menshi se? Menshi. Saka panaro. Ubwo se imbere ubundi hari imbere mu ipantaro wambariyemo iki? Ntacyo. Nta na kimwe? Rakaraka keretse turebye. Oya. Ona bara. Ibisa kutangira. Sawa naribi.